Njya kugira ngo mpambe byose ndajyana iyi nkoko. Kimondo yaguha amafaranga. Aha. Imyenda yanjye igiye he? Njyewe amafaranga yanjye se agiye? Ingofero yanjye, man. Kandi Ahantu urayatwaye. Nabonye akazi gashyashya. Yego nawe. Hariya haruguru hari umuhanda ucamo abakire gusa, bambaye imiringa, batunze amatelefone meza. Ugomba kugenda ukajya uhabategera, ukabibambura, ukabizana. Urabyumva neza? Yego. Nonaha tangira akazi. Yego, urakoze. Vuba. Ndagiye. Mwebwe muze, ngomba kubereka ahantu akiri ibyawe sha. Dore ifumbire iri hano hepfo. Rwose urashobora kwikorera wowe? Njye ndagashobora kuko ndakazi. Eh? Ko ndagashobora bose. Sigura muri muturanye none zimana. Ni hariya sha mu Eh, nikora byinshi dore ko mfite umutwe munini. Gira vuba, imbaraga turazifite, turayikora 2 minota. Amasegonda. None se si mwagenda mukazana imifuka mugakora? Eh, banza uturangire neza aho ifumbire iri, imifuka yo N'amafaranga uri buduhe, eh. Ah, ibijumba bibiri, bitatu, bine, bitanu. Dukorera ibijumba se. Dukorera abatunga nimugoroba. Izi nkweto. N'ibijumba n'iby'ingurube. Ntago bibaho. Dukorera amafaranga. Abantu b'abagabo. Dukorera ibijumba. Amafaranga ataguriza inkweto. Ntacyo, umva. Amafaranga atagura Jyana n'iyi mu gikari telefone. rero, uzana iyo mifuka tugenda. Amafaranga angahe? Amafaranga atagura n'iyi Amafaranga telefone. angahe? Wowe nta n'ubwenge ugira pe. Oya. Koma n'ikirere se ahubwo kimeze neza. Ngana gutya ngo Murabona? ntabwenge. Wewe duha amafaranga, ubundi ifumbire turayigura. Wowe duha amafaranga, ubundi icya mbere ni amafaranga. Amafaranga gusa. Eh. Mwiriwe. I don't want peace. I want problems always. Ọlọ́run ọba bá. Telefone yanjye igihe ni amafaranga. Bazanye hano ngo munkorere, mbabwiye kujana ibyanze byose. Ahubwo muze, niwo duhaye akazi. Iyi nkoko se ni Uraduha iyande? ibyacu. Iyi nkoko ko utarira hano ni iyande, muze? Inkoko ni iyande? Iyi nkoko irabitwaye cyangwa niwe ubitwaye? Basore, umva basore, nta gahunda mfitanye nawe. Si wowe uduhagaritse aha ngaha, si wowe Amafaranga uduhagaritse aha. yacu. Si wowe uduhagaritse aha ngaha, muze, umuntu yakubahuka. Uraduhereza ibyacu cyangwa? Urayaduha. Agomba kubona telefone yanjye. Telefone n'amafaranga urabiduha. Njya kugira ngo mpambe byose ndajyana iyi nkoko. Kimondo yaguha amafaranga. Aha. Agashakamo make agashati. Nangahe? Nako ni keza ko ndagashakamo bitanu atanu. Waguhereza rukumisi. Rukumisi. Reka da, wambaye nka bine atanu se mwana. Kandi karanakubereye. Manze nipimisha. Funga neza urebe. Karanakubereye. Ko najya njya gusenga ntabahaye. Eh, byadanje. Wowe ntubireba. Na ka gakobwa nireta kakemera Ah, kabisa. maze wagira ngo niwe bawukoreye. Eh. Bahaga ngo Nka bine atanu yose. warasaze. Mfite n'agapantaro kako hano byaba bijyanye. Ewa, imyenda sirahari. Imyenda irahari, ni karibu bakiriya beza. Agakote, Agakote, ndi mu kazi bya danje. Kandi kano gakote. Musaza, musaza. Baza mu kazi. Uze fresh. Ewa, bya danje. Wagwan, wagwan. Wagwan bro, ni neza. Umera kabisa. Ewa, na kabisa. Ndeberamo ya drip nyine bimwe. Ewa, na bya bindi wikundira. Nankomeka. Akaneka k'ubwenge bro. Oh. Musa, nta bigege by'abasitari wifitiye se? Ibigege by'abasitari. Byangwa njye mba bihagaze bifite man bya danje. Drip ntabwo nayamara. Wabonaga agakote kakiri cyangwa cy'ubwenge bro. Nze nirebe. Utangemo Zongera agapantaro. kumpenda abana mbwira tuvuge. Wagwana kana kiri kote. Uretse mbanze mvugane n'uyu nguyu mwana. Agapantaro bandikira. Nakubwiye ko ari 4500. Ndaguhereza 4000 nigende. Agapantaro k'ibihumbi ahubwo niga yanjye ahubwo wenda ndabona ari Umva nasa. se twumvikane. Ndagukubita inote y'4000 nimanukire mu Wenda ya shati yakunaniye byihorere. Ariko ako gashati Kazane nkagure man. Byihorere man. Aman. We kuba utarimo gushyiramo ngo urebe bino byamukunda ari wowe kano gashati kano gakote nako gapantaro. Ah, Mary. Akira nawe ngo tw'abamama mba mufite twiza rero. Ọlọ́run ọba gbà. Mani igikapu. Iyo nkoko ivuye he? Ingofero yanjye man. Imyenda yanjye igiye he? Njyewe amafaranga yanjye asagiye. Ingofero yanjye man. Kandi Mani uratwaye. Ubu si iki?